ruhare rwabo rwakataraboneka ku isi nzima mu kwitabira icyo gikorwa cy'amatora yitabiriwe n'impande zombi kwirengagije abifashe bivuta ayo mahirwe mu buzima bugaha ku isi muri demokarasi muri bracket mudukubo dialogue and consensus bivuga tukaganira ku bintu kubwumvikane tukabyumva kimwe mu mujyumwe binyuze mu biganiro n'ubwumvikane bizana amahoro bikabyara amahoro ariyo GDP hano mu buko tuzakora urwo rugendo n'amaguru kugira ngo ubutumwa bwacu bugere kuri bose tariki 8 z'ukwa mbere 2015 nibwo twagombaga gukora urwo rugendo tuvuye Kanombe Nyarugunga tukanyura Remera tukagenda mpaka ku Muhima ni Nyarugenge tugakata tugagaruka tukagaragaza ko tutishimiye byo guhindura itegeko nshinga twe turi ku ruhande rwa Hoya bityo rero